Ndagarutse. God have mercy upon us. Ndagarutse noneho mwabintu mwiyala. Iyi radiyo izigiye igihe. Yiii, aka ngaka noneho nataye ko bitari urushwerererere. God have mercy upon us. Yana, noneho ndagarutse, ariko noneho mbaza ngo bimeze gute? Nikomye, nacumbagiye, nazubaye, navamvagaye bro. Noneho mwebwe nanabasize mwabintu. Muyobozi, mwese muri kumwe, banyita Amajyambere Sipuranse, umwana w'umutwe. Mwarakoze, sinkinyagira ariko. Yana, noneho mbaza ngo ubu tuvugana ngo ndi hehe bro ye? God have mercy upon us. Tuvugana ndi Rusizi. Noneho urumva se, mbaza ngo i Rusizi ndi kumwe nanjye se mwabiri ye? Yana, ndi kumwe na Bobu na Lucky Dube. Yana, turi kurya ba, turi gutembera hariya man. Dore njye na Bobu hariya za Shagasha na za Munyove na za Bugarama Mwebwe nta nuguma mushore. Noneho mbaza ngo uru rushwiririri ndi kunywa narukuye ku isoko mpuzamahanga bro. Yena, noneho ziriya boro muramwivugisha ngo Mexico, ngo bagira ngo urushwiriririri ngo rurenze ngo Kongo gusa bro. Noneho i Rusizi tugira isoko mpuzamahanga ry'urushwiriririri. Yana, ndi hayi. Muyobozi, mwese muri kumwe, banyita Amajyambere Sipuranse, umwana w'umutwe. Mwarakoze. Wallahi dore Bob, wallahi Bob. Yana. Ni gute twisanze i Rusizi harabaye isoko mpuzamahanga ry'urushwiriririri? Reka tubanze tubirebe mu mwandiko, ndaje mbagire inama. Kugira ngo Nicyo bita kwinjiza nyine, nicyo bita kwinjiza ewana, aba ari neza cyane. Urwo ni rwo rumogi riziraniye. Aha mpagaze ni ku isoko ry'urumogi mu karere ka Rusizi, mujyi wa Kamembe. Iri ni isoko mpuzamahanga, hano bahita nko muri Jamaica, niko bahita. Iyo umuntu ushobora kuruhacururiza, ntago ntushobora no gusanga avuka nino, arusha nko cyangwa atuye hano hafi, ashobora no kuba yavuye izo za Shagasha, za Munyove, ariko akavuga ati ahantu nabonye ari umutekano, ahantu abantu bahagerera ni hahandi. Wenda akavukira, nta kavukira ni icuruza urumogi. Wenda ushaka usanga ari abantu bava mu Bugarama, bava mu ngaho hakurya babibonye, ariko ntabwo aba ari kavukire ya hano, kuko kavukire hano ntabwo yacuruza urumogi. Irarunywa, wenda kurunywaho ndabyemera ko nanjye nabura kudakubitaho n'ibiri, kuko aba ari ukwiyibutsa tu. Ubu ngubu muba muzi nta hantu barucuruza ku buryo uvuga ati ngenda ajya kwa runaka, njye kuba barumwe? Kwa runaka, kandi aho nyine isoko ni iri ngiri, ni market, ni isoko mpuzamahanga. Hano ni ku mpuzamahanga. Ni mpuzamahanga. Cy'urumogi wowe utarureka ubundi? Urumogi se biragoye kuba wareka ikintu kandi uhora unakibona. Marake nyine kuvuga nyine numva ngo Rushakamba Rusizi, Rusizi nyine marake ngenda ndakeka ni naho mu Rwanda gisigare kunywerwa itabi ku gasozi. Utava ku rumogi nta kindi. Urabona inaha duturanye n'umupaka, urumogi ruva hano i Bukavu, mbo hari inzira za Panya, unyuze hano hepfo, unyuze iyo za Nkombo, unyuze he hose hari inzira za Panya kugera i Kongo. Mbo we wenda si byo ko ari n'urwo rumogi gusa uba uvuga, ubundi nabanywa ikintu bita, icyo bita imiriro nyine, imiriro nawe urayumva. Imiriro iki nyine, umuriro, imiriro, urumogi ruri hasi, hari inzoga zindi zirenze, izo bita Simba, izo bita Mitunu. Man. Mituno yo iragatsindwa n'Imana. Oya, abantu bose hano urasanga ari California, niko bavuga. Umukecuru aje kuvuga na mukecuru aje. Uyu mukecuru uyu ni nawe unywa rwinshi kuturusha. Ingabire Joye, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe, avuga ko iri soko ricuruzwamo urumogi ntaryo bazi, ngo yewe ngo nta nubwo ritanga imisoro. Urumogi ni igicuruzwa kitanemewe ku isoko ryo mu Rwanda. Byumvikane ko nk'umuyobozi nanahanyuze cyangwa hari nk'abadaso bahanyuze, ntiwabona abantu bacuruza urumogi. Amasoko yandi aho tuyazi Kamembe, n'iyo uhanyuze ntawirukanka ngo aguhunge. Ni n'amasoko twabwira abantu ko bagana, ariko isoko nyirizina ryitwa ko uko wababaza niba bafite ipatante cyangwa bafite icyemezo kibemerera gukora ubucuruzi bw'urumogi, aho ubundi niho umuntu ahera avuga ko abantu bakora ibintu bizwi n'ubuyobozi, kuko iyo abandi bantu bagiye gukora ubucuruzi hari n'abasaba uburenganzira mu buyobozi. Nta muntu rero twabonye dusaba uburenganzira bwo gucuruza urumogi. Ayo ngayo arahagije. Nose wari waruzimije rwa rundi? Rwari rwazimye, harimo urubuto. Ngo aya makuru akimara kujya hanze, ngo yuko ngo i Rusizi ngo hashobora kuba ngo hari gucururizwa ngo urushwiririri ngo rwa danger, urumva ngo hakaba harabaye isoko. Urumva kugira ikintu kiba isoko international, mpuzamahanga, nuko kiba kirenze. Ngo nyuma uko ngo n'amakuru ngo agiye hanze, ngo ewana ngo uwitwa Pfla, ngo uwitwa Bushali, ngo abitwa ba Wayz, ngo bahise ngo bategura ngo igitaramo ngo cy'ubuntu i Rusizi. God have mercy upon us. Ngo nyine ngo muri gahunda ngo yo kwibutsa urubyiruko ko bagomba kurwanya ibiyobyabwenge, ariko ngo hakaba hari umuhanzi ngo wo mu upcoming ngo ufite taratari ngo bazagenda bitwaje ngo wana ngo ararenze, reka tubanze ngo tumurebe kabisa, ngo iyo gahunda nenga arayumva cyane, ngo yo kurwanya ngo ibiyobyabwenge. Mfite imbunda ku mugongo, ariko ndabarasa mu gitondo saa 12, njya kureba gatwe badomeka ya ndabica pa ndabica. Pizza yavuye mu kibuga, abasore turimo gra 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 yo. Wari wabona aho utegura gahunda yo kurwanya ibiyobyabwenge, mwahagera akaba ari byo bibarwanya? Ubwo icyo biyobyabwenge gishobora kureba kikavuga nko kwa kundi rero umuntu akavuga ati: "Uriya muntu aje kundeba ngo turwane, ariko niturwana aranyica, reka mureka mucike mpunge niruke." Uyu musani kabisa nawe umurebye gutya ngo agiye kurwanya ibiyobyabwenge, ubwo ibiyobyabwenge byamurwanya ari we. God have mercy upon Hagati aho us. ngaho mwibuke gukoresha ibiyobyabwenge ntabwo ari byiza kabisa. Ikindi buriya haba hariho na risque zo gufungwa. Ikindi buriya ngo ibiyobyabwenge nyine biyobya ubwenge. Ase ko nabonye urubyiruko rw'iyi minsi n'ubundi nta bwenge, rurobya ubwenge tudafite. But by the way, nubwo utaba ufite ubwenge, ariko gereza nayo buriya ni ubundi bwenge. Ubwo uzahitamo niba ugumana ubwenge bwawe bukeya butayobye cyangwa ujya muri gereza ukabura byose. Reka turekere aho ngaho kabisa. Tuba tuganiriye, tuba tumenye habi bakumbuye. Rega ntabwo mbanje ngo turwane, ngo dutukane, ngo tuvuge abantu nabi. Nta mpamvu yo kuvuga abantu nabi, tujye twisekera. Niba utasetse sha urarwaye, bakujyana indera. God have mercy upon us. None ngayo nguko rero, iby'iri soko rwose ni ibihuha. Ni kwa kundi nyine abantu bagenda bagakora nk'akantu k'agaclique ahantu, bakajya bikora utuntu twabo bucece, wenda nk'itangazamakuru nibaza ko rikabagwa gitumo bakaba bagira ibyo bavuga, ariko nta soko ry'urumogi kabisa rihari mu Rwanda ryemewe, cyane ko rutanemewe of course. And niba gufata urunywa, ni ukuvuga ngo ntibyemewe kurunywa, ntibyemewe kurudandaza, nyine ni nta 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 nta. Iyo bigeze ku rumogi igihekane ni nta. Ntibyemewe kurunywa, ntibyemewe kurucuruza, ntibyemewe kurudandaza, nyine ntibyemewe, ntibyemewe, ntibyemewe. Ubwo niba ubyishoramo mu kurunywa cyangwa mu kurucuruza, ugakubitaniramo na leta, ntuzavuga ngo sinakubwiye. Ngayo nguko, nizere ko mwanyumvishe. Ariko umuntu ufite akamugi nyine inbox aze twinywere. Ciao.